Rayon Sports iri joro nayo ndi kumwe n'umuvugizi Ruben Ngabo twagiranye ibiganiro byiza cyane, turaza no kugira ibyo dukuramo. Ariko Reyo Saxena n'igice irakira muhazi, ntabwo ari za match za RNIT, izi ni match ibero turebere ibiciro abantu bari bwishyure kugira ngo binjire. Reyo ngo irimo irategura ubukwe kuwa gatandatu n'ikipe ya Azam. Bavuze ngo mbere y'ubukwe habanza kuba icyo bita umuhuro, inama y'ubukwe. Niyo mpamvu bayise inama y'ubukwe, sibyo? Ayo inama zitandukanye zo. Ati match rero twayise inama y'ubukwe tunakira Robertinho. Atabareyo baze barebe bwa mbere Robertinho ari gutoza match mu buryo navuga ngo noneho baraba mu Rwanda Kigali. Yego. Ariko ku Kigali nimwigeze mumubona, ubundi match zaberaga mu ntara. Haruna Niyonzima araba ari mu kibuga. Ndaza kwabwira ku bintu Haruna agenda arafashe bimwe mu byo atangaza. Rayon Sports ngo nibwo iza gutanga byibura ishusho y'abakinnyi izakoresha n'ubundi kuri iyo match nyirizina ikomeye cyane, match ya Kasamutwe izabahuza n'ikipe ya Azam. Bakavuga yuko rero kuri ubu ngubu imyiteguro ya Rayon Day ngo muri butangire kubona bimwe mu bishashe kuri iyi match baza gukina n'iyi kipe. Iberi wabonye ibiciro? Nabo ndabibona, ahubwo ndabona bashyizeho uburyo bwo kwishyura, ariko ntabwo ibiciro biriho. Reka tubaze neza, biroroshye neza. Rayon Sports kwinjira biroroshye, ni ukuvuga ngo hari itike Rayon Sports muhazi, yes, hari itike z'ibihumbi bitatu hasanzwe, hakaba itike za bitanu. No, cyangwa ni match nayindebye umunsi w'igikundiro. Niyo Rayon Day match ya muhazi na Rayon Sports. Ni ya muhazi. Ibihumbi bitatu, ibihumbi bitanu, icumi na makumyabiri. Nibyo. Bitatu asanzwe, bitanu muri regira. General bitatu, hasigaye hose bitatu. Regira bitanu, VIP event. Bakavuga yuko rero ukanda akanyenyeri 72, ubundi ukabasha kwigura tike yawe. Akanyenyeri 72 ukagura tike yawe. Match isa 9 n'igice. Banambwiye yuko kuri uyu munsi wa none kwizigira. Aribwo Rayon Sports iri butangire gutanga icyo bita jezi. Uyu munsi jezi z'abafana ubishoboye kabisa ngo wagera regional, urabonayo jezi ku buryo uzaseruka kuri Rayon Day ukeye usa neza. Ubwo mu mujyi wa Kigali umva mugize amahirwe, ariko nawe challenging ngo umubwira bariya abahungu ba Leo muri Kwesa n'abantu babishuti zacu kwizigira, abantu mu ntara barareklama aguze bageraho. Kikora nabemereye ko ndibuze kuranguramo nka 50 muri Kigali Universe nzishyizemo, areba ko abareba bazaza kuzigura, ariko aho ni hamwe hari andi maduka mu mujyi wa Kigali. Ndoba ubwo duheruka kuganira yambwiraga ko hari amaduka barimo barakorana na contact yo mu ntara bazasinyana amasezerano yuko bazajya baza bagafata ako warebye nk'iduka wohereza ibyahari iwanyu huye bakazijyana iwabo, hanyuma bakazigurayo iduka mukorera make uzi nk'ubu ngubu ugiye ukidiringira na shop nk'ariya ihuye kaba ati ngenda bazanira jezi nzajya mfataho make ukarangura na jezi nka desi cyakunda abantu barangura amajezi barangura. Ubundi mu hanyuma muri ticketing rero kubijyanye na Rayon Day, ubu tuvugana kuri tike z'ibihumbi 20 hasigaye imyanya 58. Tike z'ibihumbi 20 urazi ko za 50 zabaye sold out. Z'ibihumbi 20 hasigaye imyanya 58. Ku bihumbi 10 hasigaye imyanya 5,543. Ku bihumbi 5 hasigaye imyanya 32,000. Kuvuga ngo match ya Rayon Day kugera mu gitondo harabura tike 2,536 kugira ngo zose zibaye sold out. Icyo mbaza 2,506 muri iyi minsi itatu muragura na kanyeri 72 nabwo
ko tugomba kumenya Rio de barahindije Rio de na kanyeri 513 513 ubwo mu bitandukanye ushaka kwinjira kuri match ya Rio Sport na Azam yego na kanyeri 513 Rio Sport Azam kwa gatandatu yego regional hanyuma Kigali pere cyangwa se hanyuma ushaka iyo uyu munsi na kanyeri 172 urwego uyu munsi kakira Robertinho ukabona neza baro na mu kibuga ukagirirwa n'amahirwe yo kubona jersey kuri ukagura jazz ukayicyura nuko gabona zimeze cyane z'ukuri ikintu cyitwa ubujije ni ikintu kibi cyane bikiza ibi bintu by'ikoranabuhanga ibintu MTN nyine imaze gusakaza ibintu by'ama telefone mu bantu bya abantu bose kujya telefone ari benshi none tugiye muri systeme ya e-cash amafaranga atangiye kujya kuri telefone ubwo izi bintu byavugwaga muri uyu mugi ngo yaheruka ngo yavuzwe biragize ngo dore ngo bavuze ko umuntu atazatunga amafaranga ngo amafaranga impapuro bayakuyeho ngo birarangenga amafaranga ni kuri telefone ngo nzayashyira kuri telefone ngo mbona guhaha ngo bagiye kutwandika ngo umubare 666 narawutegeka nkavuga ni kweri bazawunyandikira mu kikwe nubwo ni leta y'u Rwanda ko ikunda uyu muntu ushaka kunyandikaho numva gari wiyandikaho nka sayi ndatekereza neza ibintu bya tekinike ko nshinga bitwaye iki nta buryo igendera gahumbi mu mwaka ni byo bintu bya mbere byiza biba ariko uburyo abantu bahagaze ngo ni ibya satani ngo ni ibi ngo tugiye muri ibi numva gaza ajya dutumira ngo ku kagari bakatubwira ati tega agahanga tukwa ni ko magana atanu ni muri Youth Connect nabyuka neza cyane wa mukire wa mbere muri Afurika w'umunyanigeria Dangote ari hano baramubajije ngo how much money do you have here? I don't have money. I have no money. Baramwe ati kuri umukire wa mbere ukaba uvuga ko n'amafaranga wagendanye aramwe ati nakanyenyeri amafaranga nakanyenyeri genda nakanyenyeri bita amakarita bita kanyenyeri bita app amafaranga ndayashaka ye ngenda ni igifurumba cya miliyari banteri ni banteri uzwi kera abantu bajyanaga abantu b'abacuruzi bakomeye bazaga nk'ugura muri Kigali akazana amafaranga muri igisi hirikisi yuzuye umufuka w'amafaranga bakabara we te cyane n'umuntu ahitane n'izindi zari zihasanzwe Rayon Sport bafite ibyo batangaza ku bakinnyi bagiye batandukanye reka dukoreshe iminota mikeya kugira ngo tujye kuri APR ikintu cya mbere abarebe bamenya ni uko kuri ubu ngubu Rayon Sport ngo abakinnyi ifite yazanye batatu n'abakinnyi imaze amezi arenga abiri iganira nabo ngatangiye kubashaka buryo mu kwa gatanu igenda iganira nabo umwe kuri umwe gahoro gahoro kugira ngo izabazane kuko nabuze mbaza ngo niba atari byo bita panic buy kubona kwa peri yaguze nabo bagashaka kugura byo kuzuza gusa abanyamahanga ariko wenda atari ku rwego arambwa atoya rwose tumaze amezi agera kuri abiri arenga tubashaka Niyonzima Haruna abantu ngo bapanga 11 ntibamushyiremo byateye abantu amatsiko tese Niyonzima Haruna uyu warabivugaho iki Haruna avuga ati nge nta kibazo mfite abantu baravuga ngo narashaje abantu bati njyewe ntabwo ngifite kugira icyo natanga mu kibuga mu buryo bugaragara ubwo rero ati bantegereze byanga bikunda nge kibuga nzakijyamo tu tisubiri kidogo minta cheza tu haraba ati mutegereze kidogo nge nzakina Haruna avuga ati umwanya wo kubanzamo nzakaza ngufate uvuye kuri Haruna andi makuru ari muri Murera nagarukwa kuri kesi ya Majariwa na Rayon Sport kuri ubu birasa naho ibintu byatangiye gusubira mu mwuka mwiza kuko arakora imyitozo kimwe n'abandi bakinnyi igitegerejwe gusa ni ukureba niba ibintu yavugaga yuko we na agent we uba mu Bwongereza ngo baregare Rayon Sport muri FIFA byaba ubwo bitabaye akomezanya na Rayon ubwo bibaye baregana nyine bikarangira gutyo hanyuma abantu bibaza ku mukinnyi Aimable yarakize kari akanoke ntago ari imvune ikomeye Aimable kuri ubu ngubu ari mu myitozo n'uyu munsi umutoza ashatse yamukoresha hanyuma abantu babonye ifoto y'abakinnyi batanu barimo Ombolenga Fitina
Niyonzima Olivier Sef. Niyonzima Haruna. Muhere Kevin ndetse na Master. Bicaranye na Robertinho mu kibuga baribaza ngo biriya ni ibiki babaganira. Robertinho n'ubusanzwe agira style yo kuganira n'abakinnyi. Ni umugabo muhanga mu kintu cyitwa man management. Buriya niyo karite ya mbere agira. Yego. Niyo hari ikintu atakwemera harakwegera wenyine akabati mwana wanjye. Iki kintu gikosore ntabwo ari cyiza. Niyo mpamvu abakinnyi bamukunda, ni umuntu ubana neza agira amahoro menshi. Robertinho ariko nanone mu kubaka ikipe agira abakinnyi kimwe n'abandi batoza bakomeye ku isi ni principe. Ni ihame bagendera uburyo kugira abakinnyi batanu bagufasha gushyira ibitekerezo byawe muri bagenzi babo. So mu yandi magambo ndashaka kumenyesha ko aba bakinnyi batanu twavuze n'abakasta Haruna, Kevin, Sefu ndetse na Omborenga nibo bazaba ari abakinnyi bayoboye abandi mu rwambariro. Yamaze kubasibura barazwi. Icyo wakimenya. Dusoreze ku nkuru yindi abantu bashaka kumenya muri Rayon Sports yo kwibaza ngo ese Mitima azakina muri Rayon cyangwa azasohoka. Rayon baremera ko bamaze kubona offre ebyiri zitandukanye. Ko ndetse batangiye ibiganiro n'amakipe ashaka Mitima. Isaac. Rayon Sports ivuga yuko nibaramuka babonye ibyo bifuza ko asigaje umwaka umwe. Yego. Nta mpamvu yo kumuzitira bazamurekura. Ariko nibaramuka ikipe zidatanze ibyo Rayon Sports ishaka ntabwo bazamurekura, ahubwo bazamwishyura imishahara bamurimo bamugumane. Nabaje nti se aramutse agurishijwe mwagura umusimbura we? Murebe baravuga ngo dufite abadefenseri santrali batatu kuri ubu. Hari Mabre, hakaba n'abo bakinnyi babiri b'abanyamahanga baguzwe. Ndetse n'umwana umwe muri babandi wavuye muri Gorilla. Yego. Baravuga ngo dushobora kudeta tugura umudefenseri ubu tukazajya ku isoko ry'umudefenseri mu kwa mbere. Yego. Kuko amafaranga ya Mitima yaba yaje ntitubikore dupanitse mu byumweru bitatu bisigaye tukazamura mu kwa mbere twadukoresha abo dufite. Yego. Rayon Sports rero kuri ubu ni uko situation imeze. Rayon Sports bambwiye ko isoko ryose ryabo